Nkakucyeka bari gukuruka, baba baradunitse inda, ubwo nawe bakudunitse inda do. Ni ibingibi umereye. We birakureba wowe. Ibingibi umereye avuga. Wowe birakureba. Nawe wasanga bayigutwita, ukabona ugutangira ibintu byo kuza urukangaha. Iyi ni inda pe, warayi, iyi ni inda. Kandi reka nkubwire, yewe mbanza nabikubwira hakiri kare, uramubyara uzajya ubifura wenyine, uzajya ubifura wenyine. Ntukambwire ngo ngiye ngo ngufurire Byarandeze. ngo ngufurire za padi, Byarande ngufurire nyine. ngo n'ibindi bintu ngo Oya, Cyusa, byerekeranye byarande n'ibyo. hano. Unase ngiye nkubwire umuti nk'ubu ufashe nk'aya makara, iyi fuka ukayimira ntabwo kanya. Byagenze bite? Wahita uyikura. Byagenze bite? Ni inama. Urateka ibiryo bibishye bitera inzoka nkaruka, wowe ngo ndatwite, nta soni wantenda wowe. Ngiye mubwire mukecuru. Bimubwire. Mubwire ko uri kuruka, mubwire ko uri kuruka. Si ibiryo byawe bibi bitetse nabi se? Ubwo n'undi urugero urasa n'umuntu wenda kongera Aho kuruka. ngaho wiri guteka ibiryo bibishye ni Ako natetse inyama, natetse ifi, natetse nabikaranze, ubwo wawe urambwira ngo Byogeje muhaye mazi yandi wiri Mukecuru gatigeze aruka. Ese uteka nkubaze. Uri kunanyera mukecuru, uri kunanyera. Umukozi we mu rugo. Wowe. Uri aho ngaho ngo Uriya ni wa mumotari wayikuduritse akurushije ubwenge nye. Ndakubaza, ushinzwe iki muri uru rugo wowe? Ndi umukozi. Ehe, uri umukozi. Kuba ndi umukozi ntibivuze kongera akazi. Akazi urakazi agatebo. Ntabwo bivuze kongera akazi. Bivuze ni abana kandi wowe wari uhari nkagufurira inkweto, ugiye kongeraho urundi ruhinja, ibyo ntabwo nabyihanganira. Asinzi we, birakureba wowe. Ntabwo Uri nabyihanganira. aho ngaho uri gunkota, uramva ngo ubwe nakubeshye hano. Nshaka ko kwirukana bakwirukana, uranyumva neza? Ushaka kwirukanwa? Naba nzize ubusa. Naba nzize ubusa. Ariko naba Gabanya nzize ubusa. amagambo nyine, gabanya amagambo nyine, yagabanye. Yagaragaye. Birakureba. Yagaragaye. Yagaragaye. Nashyize Ni iya sosi, bimubwire. ni iya sosi. Nashyize bimubwire, nanjye ivi na ivi ndahari. Wowe birakureba. Unkubite. Ujye umenya ibikureba naso. Uzajya umuha pepero wenyine, uzajya umuha pepero wenyine. Ndakwiyambaza. We ahitiranye n'ibintu agiyeho n'abana. Ariko sha nta mubyaro nanjye ndamenya ko kamemere. Ega nahinduye n'amazina, nsigaye nitwa ivi na ivi, nsigaye nitwa ivi na ivi. Ivi na ivi. Ariko nawe ibyawe ni ukubyigaho. Umeze ute wawe? Buri munsi ni uguhindura amazina. Wapi nyine, ari igihe ubwonko bwituruna nanjye nkavuga ati ka Ubwonko bwakwituruna nawe ukituruna. Ariko bituma nkora akazi neza. Naratumika nubwo nsigaye nteka neza, nkora ibintu byose. Ariko cyo kora uteka neza kandi akaba ari nawe ngira ngo ubyirire, reba ukuntu kibijunditse mu itama. Ahubwo usigaye narazanye n'ibitabo mumfata neza kabisa, ese mushaka kumpa amase? Ndashaka kugutuma rero, ugende ujye guhaha, ariko ntiwibagirwe imboga. Sinibagirwe. N'imbuto biba biri ku mwanya wa mbere. Ndabizana. Ese ntahagije? Niba nshaka gufata ku mafaranga nagize ndi gusa neza. Jya wihanaguza imyenda yawe ukavuga. Nose ariko hano ndabona biri bihuriremo ko nta Akira n'andi. Reka ugaye. Aya bebero se? Ngo? Mbona n'aya bebero mbonaho. Bibero. Cyangwa y'amata. Amata aho dukamisha hagiye he? Urashaka amata meza ate? Eh? Nivugiraga imyenda y'umwana usanga. Imyenda y'umwana wanditse kandi. Nyine. Ariko Misutsu, reka nkubwire, usigaye umvangira imyenda, amata, ibiki n'ibiki, bibero ni ibiki byuvuye? Oya, wenda reka ngende akumenye ko imizi mike wenda dushobora kugira. Ushobora kugira gute, Misutsu? Ngwino hano. Oya. Mbwira, mbwira. Dushobora Mbwira. kugira. Kugira gute? Ni wowe ugiye kubyara se? Hari umukobwa wateye inda uzazana umwana hano? Vuga neza. Nyine ayishe zarihe? Mbura kumukubaza we mwiriranywe hasoni. Nyine urumva mere, nibyo nyine ngiye nari ndi kukubwira nyine, nkavuga ati uramutse ubimenye. Byaba ari byiza kurushaho, ariko nanjye mfite ikintu cy'ikiniga kiri kigikanja. Inzu kiniga ki? Mbwira. Kuza kikanja kigiye kigatuma navuga. Agaki? Kiri kuza kikamfata kigatuma navuga ijambo nshaka kuvuga. Wa mwana, usigaye imbaza amafuti. Nyine. Amafuti yawe si Ayisha, reka noneho. Amafuti yawe si Reka nkubwire neza noneho, njye reka nkubwire neza, Ayisha. Ako mitsutsu, wajya ugabanya amagambo wowe. Kuko twirirwa nangaha. Sha mama, uyu si umukozi wazamwirukanye iri nose cyane. Eh, Se kandi nakubwiye ngo wowe biraza kugukoraho amagambo nyamara. Ko numvishe nta magambo avuga? Uyu nguyu uyagira amagambo ngayo mva ibintu ari kukubwira. Bamubwira ese undi wari ugiye guhaha? Nakubwiye ngo nkuranga. Mama, wari ugiye guhaha? Mitsutsu niko ameze. Oya, ngiye kumutuma, ntabwo ngiye kugenda. Eh, ntabwo yagutuma ibyo utambuka nyine. Iyaba ari njyewe tuba Rekana n'iyinjiji. tuba twaranagize. Mama, ntabwo uzi umwuka muke ugira. None se wowe n'ibitewe? Umwuka muke ugira rwose yagumaramo umwuka. Ndi hanze, nta mwuka nabuze. Ni njye muntu uri muri uru rugo njyenyine, mbabarira karebe. Umwuka uyu murabona. Ntabwo afite nyine umwuka. Wowe nyine. Mama, ndi kuvuga wowe, ndi Mama, kuvuga. tambuka wajya amagambo wowe, wajya amagambo. Mama, uroka umubaramo umwuka, uzi ko arwaye. Nakubwiye ngo nitubabane. Umva. Nitubabane. Ibyanyu ntawabyishima, mubiziranye. Ai. Ushaka nitubabane turaba batanu turi mere nubwo akujyanye aho kumenya ko afite ikibazo. Reka nsimbuke nzane imbuto akubwira ko shaho umwana tumubyarane, none umujyanye na motari turaza kurebana. Akimbwa n'ubundi kahuzi inyendo ziri bupfe ibiti biranyerera uza uko buje utavuze. Wowe uracyakora hano? Eh? Ibihingwa ibiryo byashize, nta muceri, ibi ngibi nibyo byonyine bisigaye. Uzi wagira ngo bigende gute? Kuva cyagiye banyirukana, umukecuru yabuze amahoro, abura umutekano, arungikira arampamagara. Uzi ko ubundi kubizika ninjyewe mukirigita agaseka koko. Ayisha bagize niwe wari kuzajya amusekasa, noneho ngaho bisobanure nawe. Ndashaka kubaza, wagarutse hano gukora gute? Numva mere yagize ikibazo cyo kugira Ikibazo nyaba gituma kugarura aha ngaho cyo nashize. kurwara mu mutima, akabura ibyishimo, feritansiyo. Kuki? Feritansiyo Iyo ndwara ni iya y'ibyishimo yo mu mutima. Twangwa iki? Felicitation. Iyi, arangiza arangarura rwose ko utazi igifaransa, uragira ngo bigende gute? Yosefani, reba ubu nawe ngubu wirirwaga ku mpungu, reka turebe ukuntu twagutekera akanyama pe. Nari kugabanya ibintu by'imishiha biri aho ngaho, nawe ndabizi wirirwaga ku mpungure. Mama ari hehe? Umukecuru ari mu nzu. Eh? Ari mu nzu umukecuru. Ndetse ntabwo ngushaka hano. Uko se uranziza iki? Amafuti yawe ntabwo nyakeneye. Uko se uranziza Oya, ntabwo twashobokana. Ntabwo twashobokana. Ari ku ishuri tugenda. Iki? Ibiki koko nzajya mpora muri maze iyo uguma ku kibari. Toka we. Ubu bari ni ikibari bari ubu ngubu ubwo cyaje ngiye kubura amahoro, mbura umutekano, aricyo cyakandindiye umutekano iki kigo giko. Yego chéri. Ni ikibazo gikomeye, si nka cya kintu icyo navuze ati reka nkwake 5, cyo noneho kirakomeye, nta n'ikintu wanagikoraho nyine. Noneho imuhira haje ikigabo, cya kigabo cya kindi cy'igisirikare cyagarutse. Ubu nanjye inkeke cyajyaga kimpozaho, rero navuze ati reka nitahe nisubirire mu ntara, singiye kuzajya nirirwa ndwana nacyo muri uru rugo ntigiseka no kukizanaho za burake zanjye nyine, urabizi ntabwo njye nibura utuntu tw'amafuti. Ntigiseka na nyina aragisetsa, ariko ntigiseka, ubwo kigiye kuzatumarira muri uru. Rero agahinda nari mfite no kutazongera kumbona muri iyi minsi. Ubwo niba uzabigize ibyo uza biriya bihungu ngiye gusigana byo muri karitsiye byajyaga bigutereta, ubu nibyo bigiye kuzajya bikumerera nabi. Ibihe birya bya dende. Ibijajwa bijya bicuruza imyenda se byose ntibigutereta? Kijya gicuruza imyenda cy'imisagara, kijya cy'ibisatsi, sinabonye se muhagararanye mu muhanda, sinabonye kigusetsa shamana yanjye. Reka mvugane na ya karashika, ndabona ihageze, banze ndebane nayo. Uretse sheri, urambaza iki se? Umuntu urambaza iki? Mama yaje, ntabwo ari mama uhari. Noneho ni ya shitani, ya dayimoni, ya mpiri nawe, shitani y'amahembe tugira, urayizi, dore ngiyo yaje. Shitani she yaje. Ya shitani, genda urayibona nyine. Shitani namwe mutunze muri ubwo irahari. Mama kuba ataje nyine. Nyine noneho haje irenze mukecuru. Mukecuru nta kibazo cye. Iyihe shitani nyine? Shitani nyine mugira se suyizi. Uramanura umanura iki? Uramanura umanura iki? Ko kakubayeho? Ko kakubayeho ibyo bintu noneho mwigize. Nari ikibazo icyo. Agiye guca uwambaye. Si wowe wagiye mu gitondo ukaza aya masaha. Ndabona ni nk'umutingito kabisa. Wese Jesus! Jesus!